Bese gato, gutinya kwa APR bifite ishingiro. Iyi kipe, iyi ngiyi itsinzi, APR ntiyashimaho. Reka, reka, reka. Yitwa Al Ahly. Arahira. Hehe, hehe? Mu misozi. Mu misozi. Mu misozi. Uyu ni umukino wa cyenda. Mu misozi. Oya, turatsinda ibitego bitatu. Oya rata, oya. Bisigaye se ko ari abana twe twashyiramo abakinnyi? Umunyamakuru. Aba ni ikipe ya gatatu. Umunyamakuru, iyo ndi umuhuriga wisiga amazi kubera leta, ntabwo yisiga kubera umugore. Turatana bingahe? Sinyisiga kubera umwana, yisiga kubera Rayon. Turatana bingahe? 2-0, ariko Kumwe nayo ni ntabwo bibara. Iri Ntabwo gutsinda. bibara. Iri gutsinda. Ibyabaze warabibonye. Ikipe ya gatatu. Ibyabaze warabibonye. Tugiye gushyiramo Wabibonye? iya mbere. One, two, three, four, twara igikombe Tubwirire ku wa mu gatanu. mahoro, yego. Ubwoba wagize ufite ishingiro. Ku wa kane rero. Tubwirire ku wa gatanu. Ku wa kane Turi rero. mu marushanwa, kuko n'ubundi Umurate. watsindwa bitanu. Ku wa kane, ku wa kane saa 12:30 hano aha ngaha. Nyamara bano bagabo aba bo ni polisi, nibo kanangaze kwanza polisi birinde kumena inyanya z'abagore, intoryi zabo bazihorere, abazunguzayi babareke baze hano batikurire aha ngaha bareba. 3-0, 3-0 mpure n'izaruka kwa Mukura no kwa Kiyovu, nzahure nayo. Sinzi ngo ni iyi yo nzahura nayo 7. 7-0. FC azaba ari ku cyumweru, 7 ku wa 7 saa 12. Yewe, umbwirire ikipe. Kiroso kutoka Karuba kawa ndani, goli goli, 7. Baba miliyoni zanjye 30 hano ngaha zikenyereho n'eshanu zo kwitabira, ndani goli. Ndatangaje. Yewe, nagira ngo nkwihere ubutumwa, umbwirire umugabo bita Bwoba bitanu uti: "Ubwoba wagize bufite ishingiro, kuko uyu munsi bari gutsindwa umunani." Ikure mu marushanwa hakiri kare, kandi nibishoboka na nyafurika n'ayafurika avemo, kuko ntashoboye Bwoba. Kandi nibwo bwa mbere mbonye ikipe bita Bwoba ikoresha ukuri, iravuga iti: "Ndarushwa, niguye mu marushanwa." Ni ukuri, yaciye mu marushanwa nani mu nzira nziza, turayishimira nk'abareyo, ariko n'ubundi Nta yindi nzira yari nta yindi nzira yari gucamo, kandi n'ubundi ntayo izaducika, kereka niyikura. Bashakaga yonyine. Niyikura. Hariya turi amakipe abazakina imikino 30 na ubuse azakina na Rayon gusa, izindi kipe Yamenyereye ko ivuga Ubu bikaba, tugiye kuyitega yategeka abuzukuru bigakomera. noneho. Uyu Nta munsi mwanya rero wo ntabwo ariko guhura bikimeze. nayo. Uyu munsi dufite ubuyobozi Twe nta mwanya wo guhura nayo turi. buyobowe na Perezida wa Repubulika, Izahura n'abuzukuru tukagira bacu. ikipe ya Rayon Sports iyobowe na Budara, Meya Budara, tukagira ubuyobozi. Ariko mbwira umuntu, sibyo? Bahamagaye FERWAFA barananiranywe, minisiteri iraje barananiranywe, si ubundi ikeneye kumvikana nande natwe Rayon? Irashaka kutuyobora se? None se irashaka ko bahamagara Ngabo y'Isonga akaba ariwe ujya gukemura biriya bibazo? None se natwe tube abasirikare tuyoborwe? Iyi ni ikipe y'abaturage, abanyamahanga barayemera, Abanyarwanda bakayemera, abari mu gihugu bakayemera, n'abari hanze y'igihugu bakayemera, n'abasirikare barayikunda. Ahubwo n'abari abasivile bayifana nibaze. Mu by'ukuri N'abana barayemera. Bwirire Bwoba rero ngo ubwoba bufite ishingiro. Ubwira ngo gatanu yibarere uzahure. Ubwire ya kipe bita gutya. Five, five, Kuwa gatanu, kuwa gatanu, kuwa gatanu, Ubwoba. Ibitanu, bagabanye ubwoba, bakina umupira. Tubwire five. Umupira barawukina ntibawuvuga. Tubwire five uti: "Wagize amahirwe ntiwaza, iyo uzari guhura na batisi, igihe cyo kurira cyawe cyari cyageze. Wagize amahirwe ntiwaza," kuko habaho igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka. Niba bareba turi guseka nyine, turabyemereye, Imana yarabitwemereye. No muri Bibiliya haranditse ngo hari igihe cyo guseka n'igihe cyo kurira, hari igihe cyo kureba n'igihe cyo guhumiriza, igihe cyo kugenda n'igihe cyo kuryama. APR niyiryamire, nta kundi nyine. Twe tuzahura icitse super, ariko shampiyona ntizacika. Ibanze irebe ukuntu abana bari kwikarakasa, itinye super, shampiyona ntizacika, iryamire. Tuzahura muri shampiyona, super igorore. Yirorere. Yo ikintu nayibwira ni uko isaha n'isaha tuzahura, ireke ubwoba. Njye nta nubwo nakuyitsinda Ikipe y'Abanyarwanda. Nari kuzayitsinda urungano, kandi imipira niyo muri Oya.